Zanjye. Sha, mba navunitse. Eh, ko mbona wazihashye noneho, mugabo we? Busheri yose nayiguze, ariko wazibonye. Hanyuma se umugore n'abana bari? Ahubwo mbwirira Marigarita abagumye aho yagiye, na biriya byana bigure, abibwire bigume kwa sekuru, arasanga azitetse inziza akaza. Ubu ntibamwigira asanga inziza. Ariko abashimukunda inyama, abashimukunda inyama. Wowe icyo gashira amenyo mu kanwa. Ariko ubundi mwirirwa mumbwira ngo abashimukunda inyama. Ibushi niho hari ibagiro mpuzamahanga nk'iriri Nyabugogo? Abashi nibo batuye Nyabugogo, ingegera. Abashi bakunda abagore n'abanyama. Abashi bonyine nibo bafite abagore benshi muri uyu mujyi wa Kigali. Inyama zose zo muri boucherie abashinzwe tuba twaziguze, nta soni gusa inyama. Ariko ubundi ntabwo muzi ko inyama iboneka amaraso yavuye? Mwakirirwa mukina nayo. Tandukanye inyama n'intoryi, jeje gusa. Ahubwo cya Marigarita noneho ejo bundi cyandiriye amafi aka akene. Iyi ni inyama, ndakaba umushi nzabwo njya kuziteka sha. Tungurusumu, karoti, ikirungo sha. Marigarita arataha inziza nzimazemo, ngenda akaba umushi. Nagiye ahubwo mu gikoni. Soza.